Anje mukobwa wanje. Mbega. Anje we. Karame mama. Reba ndarenje. Mama ihangane byagenze gutese. Yewe ndumva ubuzima buri kwanga mwana wanje. Erega mbangira ngo nkugire inama buri munsi utazahura n'ibyo manzi byo hanze. Nukuri mwana wanje tware neza. Bitware neza ndumva njye ubuzima buri kwanga. Dore ni wowe mfite wenyine. Uramenya uzirinde ibyo manzi byo hanze aha. Uzaba intwari kandi uharanire kuba ingenzi. Uri kumva mwana wanjye hanje? Nabyumvishe mama wivunika gose nabyumvishe. Hanze harakaze rwose. Uramenye mwana wanjye. Dore so yaradusize. Ansigira we gusa kandi yarankundaga nawe ndagukunda. Urumva? Nabyumvishe mama ihakira sigo. Mama ihangane ugira ikibazo nzashaka amafaranga nkwite nkuko papa yakwitagaho. Nzajya nshaka amafaranga nyine kugira ngo nk'ibyo wari ukeneye byose. Sibyo? Yego mwana wanjye ariko se kutize nkaba ntaragutangiye ishuri ayo mafaranga uzayakura he? Mama ngiye kujya nkora utuntu two gucuruza hari umwana twigana nyine wambwiye ngo ujye ncuruza imyenda ubwo nyine kambe kumusize wirirwe. Mwana wanjye ugira ubanguke kandi utahe kare. Ingo mama utahe kare mwana wanjye dore unsize hanze izuba riri kunyanika. Utagira ikibazo ndaza agahinga kantashye we. Ndanya agahinda ikuzimu mwana wanjye ntazi icyo azaba. Imyenda tubahere kuri make. Turabagurisha kuri make ibintu birahendutse. Imyenda turabaha. Boss tubaha imyenda tubagurisha imyenda se aka kana gukwira boss igere nyine turavugana ndaguhera kuri make. Ariko ubundi muko ntarigera ko ndiko nahagira sinza ahantu mpuzima. Waba nzahagana he? Ko hagira ntabwo ro kwahusha. Hushi ni papa wanjye. Yo. Kwa narabimenye byabaye kuri mama wawe. Isiko ngo yarigendeye. Papa maze iminsi Maye rero wa mukobwa we. Iyo ibibazo bije ntago bivuze ko ibintu byose birangiye. Ita kuri nyoko ibintu siko yamuhaga byose. Ubimushakira ubwo ni wowe mugabo yasigaranye. Wabyumvise? Sawa boss. Maye rero ntago ndi kugura imyenda. Gusa ubutaha nzakugurira. Nibyo? Sawa murakoze. Sawa akazi keza. Yego kameze nshaka dukora. Kandi ugume wite kuri mama wawe. Sawa. Sawa. Mabuja nagugura kama penda nikenda kwa kumukura mfite n'umwana naka bakamwandika bakandabona ariko kizi. Mabuja kurama ngahise kugahise kugira biremewe se nta kibazo igere ariko ugura amayo nshaka aka ni 50 telefone ifatiye hamwe byose mabuja angahe ubwo nyine byose hamwe uri amasekese kubera ko ufatiye hamwe nyine uzagaruka igihe tuzahura n'ubutaha ni 300 akiri imyenda yawe. Aha n'ubundi nayo kwita kuri mama mabuja yam akiri sawa kanzunguze naya ngagenda yabona. Kigali tuyibayemo neza ariko nta kibazo. Hari igihe abakiriya baraza mu kanya ndashakisha ndetse ko ndabona imyenda icireho uyu munsi ndabona ntazi. Komera cyane. Ndakomeye. Mu makuru sera. Tubagurisha. Abazungu zayi ko bacitse se yowe.
si wa mukobwa ntabwo ariho twiganye yibuke neza twariganye tunicarana ego rata uranyibukije mbese ngo byifashe ute we nawe urabibona ko nsigaye ncuruza imyenda nyine niko ibintu byifashe ndakubona bahari usigaye warakize nakize iki kari gushaka amafaranga mbese gushaka amafaranga ubundi wayaburiye he aha papa amaze iminsi yarapfuye no gushaka amafaranga yo kwita kuri mama nawe ararwaye muraziranye se ubwo si nawe ni mugenzi wawe uyu ni girlfriend wanjye twe tuzanye nyine inama mu cyaro usubize se ko natamaze iminsi na narumvishe ngo wagiye i Kigali ngo mwabaye abakira ariko mwatubwiye ukuntu mushaka amafaranga umva nyine ndabibona nahise njya mu mujyi njye nyine naragiye nshitugwa nyine ku bintu by'amafaranga naragiye nshitugwa n'igishugamami nyine ukuntu urabona ukuntu umeze urabona ameze neza ariko nawe ushaka ku mafaranga wayabona pe mbwira ahubwo nyine ukuntu nabona amafaranga nyine urabona hariya mu mujyi haba harimo abapapa abasore bafite amafaranga mbese baryo nyine ubwo nahuye ntaho batipa ariko hariyo ibisani mbese bifite amafaranga ukuntu kandi ndabona nawe warakuze uzi ubwenge uri umuntu mukuru nyine nawe wahita ubyibwira ku ifaranga se nimba barekura naza da ifaranga iminsi mikeya suri kuvuga ngo mama wawe ngo ameze nabi waba wamuzamuye nawe wamugejeje mu mujyi aho turashaka ifaranga aho nakemera kuva mu cyaro tujye mu mujyi ubundi amafaranga tuyashakire mu mujyi ahubwo ndumwintinza tujyane nyine ubwo umva wowe nyine twe tugiye gukomeza hano imbere weho vuba tujyane nimba utu tuntu ugiye kutujyana mu rugo ndabibahera ubuntu kubera muri inshuti zanjye mugiye gutuma mbona amafaranga cyangwa kubera papa wawe yagiye na makote yasi uri kugurisha oya mwana naranguye nyine urabona tutari keza se sawa nitugera nyine mu mujyi ndagutera make nta kibazo aya makote ni meza ni amasirimu ni ayo mu mujyi ubundi kugira tujye mu mujyi neza ugomba kuba wicanzemo akantu nyine umeze fresh umeze neza akantu se nibiki kandi umva se genda kakwereka tugende umite ngucangamo akarawundi tugende tumeze neza ibiramo amafaranga byose tugende Nibona kadangera Mama, wait.